Igitondo cyiza none mu kiganiro cyiza cyacu Lomate, nk'uko bisanzwe tubaye ikaze, aho dusangira ijambo ry'Imana rya buri gitondo. Tubaye ikaze kandi twishimira cyane ko Imana dushoboje kuba turimo dusatira umusozo w'umwaka 2023, dushima Imana dufite imitima ikeye, tuguwe neza, tudafite icyasha cy'uburyo ubwo ari bwo bwose, ahubwo duturije muri Kristo. Tubaye ikaze rero muri kiganiro cyacu Le Matin, kandi twishimira kubana namwe uko bukeye n'uko bwije. Kadusenge. Mwami Yesu, turagushima cyane, turakunezerewe muri iki gitondo cy'umunsi uduhaye kuri kumwe natwe. Turakunezerewe ko ari wowe mubyeyi wacu dukunda, utwitaho iminsi yo kubaho kwacu yose. Uhabwa icyubahiro, duciye bugufi cyane rero muri iki gitondo, kugira ngo ijambo ryawe ryiza tugiye kumva ritubere ijambo ry'inkomezi, itwigishe, idukomeze, ituyobore, kandi dusubize mu murongo muzima, umurongo utuma tubasha gusana nawe by'ukuri. Ngwino Imana natwe rero, ngwino uganirize imitima yacu, ngwino utume turushaho gukandukira muri byose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Igitondo cyiza nanone kuri mwese mudukunda kandi mukunda ikiganiro cyacu Le Matin. Tubahaye ikaze kandi twishimiye cyane kuba turi kumwe namwe muri iki gitondo cy'umugisha. Uyu munsi turasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice bya 33, duhere ku murongo waho wa 16. Yesaya, ibice 33, murongo wa 16, aravuga ngo, uwo ni we uzatura aharengeye, yikingira igihome cyo ku rutare, azahabwa ibyo kurya bimutunga n'amazi yo kunywa ntazayabura. Kugira ngo twumve context neza, reka mbere ku mirongo ya mbere nihuse. Yemwe bari kure, nimwumve ibyo nkoze, namwe bari hafi mwemere ko ndi umunyamaboko. Abanyabyaha b'i Siyoni baratinya, guhinda umushyitsi gutunguye abatubaha Imana. Muri twe ninde uzabasha guturana n'inkongi y'iteka ryose, kandi muri twe ninde uzashobora guturana no gutwikwa no gutwika kw'iteka? Ugendana no gukiranuka akavuga ibitunganye, akagaya indamu iva mu gahato, agashwishuriza impongano bamuha, akipfuka mu matwi ngo atumve inama yo kuvusha amaraso, agahumiriza amaso ngo atarebe ibibi. Uwo ni we uzatura arengeye, yikingira igihome cyo ku rutare, azahabwa ibyo kurya bimutunga n'amazi yo kunywa ntazayabura. Amen. Aya magambo arakomeye cyane, uko ni amagambo abantu benshi dukunda gufatirwamo, dukunda kugiraho tukagwa, tugacika intege, ntitubashe gukomeza guhamya ubutumwa bwiza bwa Kristo. Bavuga ngo ninde uzabasha gucika umuriro w'iteka, gutwikwa kw'iteka? Ninde uzabasha mu mvugo ya bubu kubikatira? Ninde uzabasha ninde bizabasha kunyura iruhande adatsinzwe? Ariko wasoma ukaza kureba aho ko hari impamvu abantu babwiwe gutya, kubera ko ibintu byinshi nibyo bidufata, ibintu byinshi nibyo bidutura mu mitego ya hato na hato, tukiro turuva rimwe na rimwe twatsinzwe intambara twashobora gutsinda zikadutsinda, ibigero twashobora gusura imonta tukagwamo rwose bikadufata, kubera ko rimwe na rimwe izo ndonke, izo mpongano baduha, izo ruswa n'ibindi byose bituma turushaho gutera imbere mu buryo bwihuse, tukavimira amafaranga mu buryo bwihuse. Abantu benshi bageze kuri uyu mutego w'amafaranga, birabagora cyane gukiranuka, birabagora cyane gufata icyemezo cy'ukuri, icyemezo gishyize mu gaciro, icyemezo kiri mu mutima w'Imana, kubera ko ibingibi biba bidusunikira cyane mu kwakira avantage cyangwa se impongano cyangwa se ibiguzi bituma turushaho kuva ku rwego rumwe mu buzima bwa buri munsi tukajya ku rundi. Angaha turavuga ruswa, na hano bayivuzeho, bavuga ruswa, bavuga izo mpongano, turavuga izo ndonke. Biragoye cyane abakristo kugira ngo babeho, bashikame, banyurwe n'ubuzima babayeho, bahazwe n'amafaranga babona. Ibyo ngibyo ntabwo ariko kenshi tubibona, rimwe na rimwe turanabijustifiya tukumva ko ntacyo bitwaye, bavuga ngo ntabwo ari ruswa, ni komisiyo, tukavuga ngo ni serivisi n'ibindi byose ushobora kubyita. Ariko ukaba ubizi neza ko bitewe n'uburyo wabikozemo, bitewe na kondisiyo wabikozemo, ukaba ubizi neza ko ibyo bintu uri gukora atari ibintu biri ku murongo, atari ibintu biri mu mutima w'Imana. Uyu munsi rero ijambo dusoma ni ijambo rikomeye cyane, kuko riratubwira ngo nimwumve abari kure namwe
mwumva bari kure nimwumva ibyo nkoze, namwe bari hafi mwemere ko ndi umunyamaboko. Abanyabyaha b'i Siyoni baratinya, guhinda umushyitsi gutunguye abatubaha Imana, guhinda umushyitsi gutunguye abatubaha Imana. Muzakunda kubona kenshi iyo twashayije tukajya mu bidafite umumaro, nibwo twibuka tukavuga ngo ariko iki ngiki nagikoreraga iki, ibingibi nabigiragamo iki, kubundi ibingibi bitari biciye umurongo nari mbizi, nabigiragamo iki, nabikoreraga iki. Tukaza gutungurwa no kongera no kwibaza impamvu twabikoze tutabibajije mbere tutarabikora. Ariko bene data, nje mabwire ngo Kristo aratuhamagarira kumwubaha mu bintu byose, ndetse nabyo nitubona bira attractive, byo nitubona bidukurura cyane, bishaka kugira ngo tubijyemo bitewe n'indonke cyangwa se amaramuko arimo. Kristo aravuga ngo mwitonde, mugire self control. Twasaba Imana kujya muri iki gitondo dushoboze kumenya amahitamo y'ibyo duhitamo mu by'ukuri, tutarebye ku ndonke cyangwa se ku biguzi cyangwa se ku maramuko turi bukuremo cyangwa se kuri avantage turi bukuremo, ahubwo turebye muri rusange isura yagutse yo gukiranuka. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana tubwira ngo muri twe nduzabasha guturana n'inkongi y'iteka ryose, kandi muri twe nduzashobora guturana no gutwika kw'iteka. Ugendana gukiranuka akavuga ibitunganye, ugendana gukiranuka akavuga ibitunganye, ururimi rwacu rukavuga ibitunganye, ururimi rwacu rukavuga ibiboneye, ururimi rwacu rukatura ibyiza, ururimi rwacu rukavuga ibiri umutima w'Imana. Abo ngabo ni bo bashobora guturana no gutwika kw'iteka. Akavuga ibitunganye, akagahindamo iva mu gahato. Ijambo ry'Imana ritubwira akagahindamo iva mu gahato. Uvuga ngo nukora iki ndaguha iki, nukora iki ndaguha iki, akabatuguhya ntabwo ibyo ndi bubikore, ntabwo ndi bugendere muri uwo mujyo, ntabwo values mfite ari izo ngizo. Ndakora ikiri umutima w'Imana, ndakora ikiri umutima w'Imana nk'uko kibintegeka. Ntabwo ngendera kuri ibyo biguzi, ntabwo ngendera kuri izo ndamu uri mu mana, ntabwo ngendera ku byo utekereza wumva byiza byakwavantaja kugira ngo nkoreshe ikibi. Oya, ndagendera mu gukiranuka kw'Imana. Haleluya. Nawe dukwiye kuba turi in a position, turi mu mwanya duhagaze tuvuga ngo ndagendera mu gukiranuka kw'Imana, ndavuga ibirimo gukiranuka kw'Imana, ndaburwa na mwuka w'Imana aranyobora mu byo mvuga, aranyobora mu byo nkora, aranyobora mu byo ntekereza, mvuge ibiri mu mutima w'Imana. Hanyuma kandi ugasoma ijambo rikomeye cyane rivuga ngo agashwishuriza impongano. Haleluya. Agashwishuriza impongano bamuha. Urumva ijambo gushwishuriza mu by'ukuri ni ikinyarwanda gikomeye cyane, ubwo ntabwo ari ukureka cyangwa se kwirengagiza. Gushwishuriza no kuvuga ngo ni ukwanga burundu kandi ukanga wimazeyo. Agashwishuriza impongano zose. Bagutereka miliyoni 20, 30, mvuze 30, ariko ushobora gusanga abankurikira ntawe uragiramo, ntawe muri karibure bafite, ntawe ufite amahirwe yo kwakira izo miliyoni z'impongano. Ariko reka tuvuge 5,000, 10,000, 20,000, 30, kugira ngo ukore ikibi, kugira ngo uteranye mugenzi wawe, kugira ngo ukuze mu kazi mugenzi wawe, kugira ngo uhimbire ibinyoma mugenzi wawe, bahabwa udufaranga runaka kugira ngo ukore icyo kintu kibi. Aho ngaho ni ijambo ry'Imana ritubwira ngo uwo nguwo akwiye gushwishuriza, ukwiye guhagarara mu mwanya wawe nk'umukristo, kuvuga uti ibi simbikora kuko nzi Kristo, ibi simbikora kuko nkunda Kristo, ibi simbikora kuko ntabwo biri muri values y'ibyo nemera nkwiye kugenderamo uyu munsi wa none. Agashwishuriza ni ikinyarwanda twiga kera no kukivuga biragoye. Agashwishuriza impongano bamuha, akipfuka mu matwi ngo atumve inama zo kuvusha amaraso. Wakumva mugenzi bashaka kumwica, bashaka kumurimbura, kuko uti ibyo ntabwo mbirimo, ibyo biganiro ntabwo ngiye mbirimo, ibyo biganiro by'ubugambanyi ntabwo ngiye mbirimo, ntabwo nifatanije namwe muri ibyo biganiro bibi bituma mushaka kureka ubuzima bw'umuvandimwe. Abo ngabo rero nibo Kristo avugana no muri iki gitondo, arababwira ngo abo bameze gutyo, mwene Data, abo bameze gutyo, abo banga banga gukiranirwa, abo banga ikinyoma, abo bakoresha ururimi rwabo mu kuvuga ibyo gukiranuka, abo bakoresha mu matwi yabo kugira ngo atumva ibigawa, atumva ibisenya, abo ngabo ni uyu murongo wa 16 ubwira ngo uwo niwe uzatura harengeye, yikingira igihome cyo mu rutare, azahabwa ibyo kurya. Haleluya. Azahabwa ibyo kurya bimutunga n'amazi yo kunywa, ntazayabura. Umwami wa Yesu Kristo ashimwe cyane.
abo bameze gutyo ngo azahabwa ibyo kurya, azahabwa amazi yo kunywa, azamera neza ngo ntabwo azabibura. Haleluya. Hari igihe twibwira ko gukiranuka kwacu kugayitse, kugenuka kwacu kurimo ibihombo byinshi, kuko tubona ko abahisemo inzira ya bugufi y'ubusa mu bagera kuri byinshi mu buryo bwihuse mu gihe gitoya, hanyuma natwe bikadukurura tukumva twifuje natwe kwinjira muri iyo nzira. Ariko bene data, ijambo ry'Imana atubwira muri iki gitondo ngo abo ngabo bahisemo inzira yo gukiranuka bakoresha ururimi rwabo, amatwi yabo, imyanzuro bafata ikaba ari imyanzuro yo gukiranuka. Abo ngabo Kristo ntabwo nabo azabareka, bazahabwa ibyo kurya, bazahabwa amazi yo kunywa, ntabwo bazicwa n'inzara. Bene data, ubu n'icyo turwanira muri ubu buzima ni iki? Si ukubaho, si ukurya, si ukunywa, si ukohereza abana mu mashuri, si ukwivuza, si ubwo ubuzima tubeho muri iyi si? None se duhisemo gukiranuka twaba dufite ikihe gihombo muri Kristo Yesu? Ndabashishikariza bene data, ni challenge yanjye, ni challenge yawe yo kugira ngo mu myanzuro yose dufate y'ubuzima duhitemo imyanzuro idusunikira mu gukiranuka kw'Imana, imyanzuro idusunikira mu kwema, tugahagara twemye tuvuga ngo Kristo ibyo yishimira nibyo nahisemo, kandi ubwo yishimira amahitamo yanjye, nanjye azampa ibyo kurya, azampa ibyo kunywa, kandi ntabwo azandeka ngo mpfapfa. Kadushime Imana. Mwami Yesu, turagushima cyane kuri umwami wacu kandi ukunda. Turagushimira ko ari wowe udutoza inzira nziza, ingeso nziza zo gukiranuka, tugatoza ingingo zacu gukiranuka, tugatoza ingingo zacu gukendera mu ihame ryo gukurikira tukumvira muri byose. Ngwino udushoboze kumvira ino jambo, tugendere mu gukiranuka kwawe, tuyoborwe no gukiranuka kwawe, kugira ngo mu gihe gikwiriye nawe ujye uhagarara natwe, uvugane natwe ngo bana banjye nzabaha ibyo kurya, nzabaha ibyo kunywa, nzagerana namwe, sinzabareka, sinzabahana, nzaba mu ruhande rwanyu iminsi yo kubaho kwanyu yose. Tunejejwe n'ijambo dusuye muri iki gitondo, reka ryuzure imitima yacu, risabe imitima yacu, twumve tunyotewe naryo uko bukeye n'uko bwije, ritwubake kandi dushorere imizi mu gukiranuka kwawe, kugira ngo tubashe kuramira mu gihugu uduha. Bintu bayana natwe rero, bintu tuyobore muri byose, ijambo ryawe riganze muri twe kandi muri twe rigwiriye, mu izina rikomeye, izina rya Yesu Kristo tuzatwizeye. Amen, amen. Mugire umunsi mwiza, mugire gukiranuka kw'Imana, muhitemo neza, Kristo abanezeze kandi abakomereze mu rukundo rwe iminsi yo kubaho kwanyu yose. Bye bye. Kiganoni Lomate na Kagaruka.